Nibyo twagarutse ku mirongo imbere ku rugamba mu makuru y'ingenzi agezweho ku mirongo imbere ku rugamba hano muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Na makuru turibuza gutangirira muri teritwari ya Robero, ingabo za FARDC zongeye kwinjirana bikomeye cyane mu rwego M23 aho bita Kasehe. Ubu bakaba bahahuriye n'uruva gusenya, ni operasiyo ikubiyemo byinshi binatunguranye cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande tuza kwerekeza Sake muri Centre. Neza neza hakomeje kumvikana kongera kuripurana gukomeye cyane hagati y'ingabo za M23 n'igisirikare cya SADC. Nawe wagaya ndetse na n'uwo wanenga muri ibyo bikorwa byose, update na raporo z'ingenzi byahagaragaye turaje tuzi kugezeho. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ubusesenguzi bukomeje kugaragaza neza ko Felix Antoine Tshisekedi ku bigendanye no kuganira no muri ko M23 cyangwa ngo akongera kumvikana n'ibigendanye mu biganiro ngo byose byagiye bisa nk'aho byakubwiye na zeru, yewe ahubwo bikaba byaregerejwe umutima kugeza ku rwego rwa nyuma. Ingabo za M23 zongera guteranirwa mu buryo bukomeye, ibisirikare byose bihurira mu gisirikare cya FARDC bikirwa koalisiyo zongeye kukameza mu bundi buryo, byose tubigufitiye mu nkuru zikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turaza kwerekeza neza neza i Kinshasa dusoreze ni mu makuru agezweho mu gihugu cy'u Burusiya mu ntambara rukokoma cyane ikomeje gutigisa isi yose. Vladimir Putin yongeye kwataka ibihugu bibiri, ese ni ibihe? Ndetse ngo hari n'ibyo ari buze gukurikizaho, byose bikubiye hamwe mu butekano politiki na diplomasi ku rwego mpuzamahanga. Bongeye kubatumira abakunzi b'akadasohoka mu bice muherereyemo byose, mwongere muze inshuti z'akadasohoka twongeye duhurire kuri uyu murongo mugari w'amakuru agezweho, turebere hamwe ingingo imwe ku yindi, tuzirambure tudaca ku ruhande. Mwibuke kuduha subscribe nimo butarayikora munsi gato y'iyi video, tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi. Nibyo koko amakuru tugeraho duhawe n'imboni zacu ku mirongo imbere ku rugamba avuye mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri teritwari ya Robero mu gace kitwa Kasehe. Byemezwa neza ko ingabo za FARDC abakomando bari special bongeye kwinjirana bikomeye cyane igisirikare cya M23 ngo bakabakoza hasi hejuru, ubundi mu bakarwana ikintu cyiswe ivumbi rigatumuka n'ubutaka bukaka bya nyabyo. Ni ibitero byavuzwe neza ko ingabo za M23 ngo nubwo zakoze advance zikegera imbere ariko zasumbirijwe cyane n'ingabo za FARDC, ubu ibitero bikaba bigikomeje. Raporo y'ingenzi ku bigendanye n'abasirikare bagiye basiga ubuzima, ibyo byose bikaba bitaratangazwa, ariko umwe mu bakuru akemeza neza ko ingabo za FARDC ubu zahindukiranye bikomeye cyane. Ingabo za M23 ngo barimo kugenda basiga ibikoresho hasi bakirukanga, yewe ikintu cyiswe imbunda zigezweho zongeye kumvikana muri ibyo bice. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande amakuru y'ingenzi aremeza neza ko aha akomeje kuba neza neza irimbukiro, kuko bamwe mu baturage batuye muri ibyo bice bivugwa neza ko barimo kugirwaho ingaruka n'ibibombe birimo kugenda biyobya, byose bikagenda byemezwa neza ko uruhare runini ari abasirikare ba M23 bayiteye, byose bikumvikana ko FARDC ngo ariyo yabiyobeje ngo yabuze coordinate, ariko ku rundi ruhande ngo n'ingabo za M23 ziri kuyobya ibibombe bya nyabyo ngo coordinate ziri kuba imbirenge muri ibyo bice. Indege zirimo surveillance y'urugamba ngo zirimo kugenda zibesha ku makuru neza neza ngaho ibirindiro bya FARDC ngo byaba bihereye, bikarangira ibyo bibombe bikatiye mu baturage bya nyabyo. Kugeza na n'ubu na haratangazo abaturage bagiye basiga ubuzima kuko bavanwe mu byabo kubera iyo ntambara. Ikibabaje ni ibikorwa remezo birimo kwangirika birimo inzu zirimo kwituraho ibyo bibombe n'ibindi bitandukanye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande operasiyo ikomeye yabereye muri Centre ya Sake. Neza neza ingabo za SADC na koalisiyo ya FARDC bongeye kwitora mu buryo bukomeye, bari kusanya bakurayo ibiturika berekeza amaso yabo na coordinate ku mirongo imbere ku rugamba aho neza neza ku birindiro bya M23
byavugwaga neza ko ngaba M23 badeployinzwe ku bwinshi ndetse ko hari ibikoresho byinshi by'ingabo za M23 ingabo za SADC zongera zifata ikintu kiswe imbunda ziremereye cyane bakikiza neza ibyo birindiro ngo ubundi bashira muri targeti no mu bipimo abo basirikare bivugwa neza ko bahageze iyo bivuga ko ngo ibikoresho bya gisirikare biremereye cyane nubwo bitatangajwe umubare wabyo byakwikiwe ku bwinshi ngo ubu aramarira ku barwanyi umutwe M23 ngo ari umusada ukomeye cyane ngo bari boherejwe mu rwego rwo kugira ngo batangize ibinambara nshya ku gisirikare cya SADC kiri muri ibi bice kuko nacyo kiri cyarangije gutangaza neza ko cyiteguye kurimbura M23 ariko nanone bakaba batunguranye cyane umunsi bari biteze ko baratakaho M23 igatungurwa n'ibi bitero bikayihabya mu buryo bukomeye sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ngo Félix Antoine Tshisekedi yaciye amarenga neza neza ko atarongera kwitabira ibigendanye n'ibiganiro ubyumvikanaga neza ko birimo guhuza igihugu cy'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bigendanye nuko intambara y'umurasirazuba bwa Kongo yahagarara ariko nanone ngo M23 yari bifitemo inyungu zikomeye cyane kuko muri ibikorwa by'intambara yishoyemo byari bitangiye kuyibana bibi ku rwego rwo hejuru muri raporo yageze kwa Félix Antoine Tshisekedi yerekana neza ko byose bishoboka byatumye yisubira ku mwanzuro ngo abaminisitiri bose bari bahujwe mu biganiro aho murangura byatangajwe neza ko yabahamagaye akabaha ubutumwa bw'ingenzi ku bigendanye n'ibyo bagomba gusaba mu rwego M23 ariko nanone bubesa no kunaneza cyane uyu murwe M23 ngo ku buryo nawe ubwawo utakiyemeza neza kwishira muri iyo situation ngo iteye ubwoba aha harimo kwitanga ku mirongo imbere ku rugamba bagashira ibirwanisho hasi duce rwose bagiye bafata ngo bakaduha igisirikare cya FARDC byanyabyo ndetse ngo n'igihindutse ngo abagize uruhare mu bikorwa by'intambara birimo ubwicanyi bwakomeje kumvikana ko bwagiye bugirwamo uruhare n'abarwanyi ba M23 n'ubusahuzi byose babyishura mu bundi buryo byose byongeye gusa nk'aho ari ukunaniza bikomeye cyane izinare za Zasalambwe ngo zirimo kurwanira ibigendanye no kugarura umutekano w'abaturage muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo no kuvuganira abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda muri ubutaka ibyo byose bikomeje kwereka neza ko Félix Antoine Tshisekedi ikintu ashaka ari ugukomeza intambara yewe mu bikorwa yateguye byemeza neza ko bizirukana izi ngabo za M23 muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byaba biri kuba successful mu bundi buryo ngo yaba yishe umupango byanyabyo byongeye kumvikana mu nkuru zikomeye sibyo gusa ariko nonone ku rundi ruhande n'ibikoresho bya gisirikare biremereye cyane byavuzwe ko byageze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo birimo imbunda ziterezamenekana amazina yabyo ibibombe biremereye cyane ndetse n'ikiswe system rutura igendanye no kuzimya ibikoresho bya M23 yewe ibyo byose bikava mu gihugu cy'Ubushinwa bizanwe na Minisitiri wa Defense ubwumvikane ku rundi ruhande ndetse ngo byari ibyo kurimbuza umurwe M23 nyuma y'uko ngo babigejeje ku kibuga cy'umurwano barimo kweseya abasirikare b'abacenshuro baje gutanga raporo ikomeye cyane kwa Félix Antoine Tshisekedi ko ibyo bikoresho kode zitarimo guhura ndetse n'ibigendanye n'ukuntu zabaga activated ngo bikomeye cyane ku rwego rwo hejuru ngo byasaba ubuhanga budasanzwe ibyo byose byemezwa neza ko ngo bahindurirwa ku mirongo imbere ku rugamba bagahabwa ibindi bikoresho ibyo bikoresho bikaba byemejwe neza ko byageze Kinshasa mu banga rikomeye cyane bikaba byasimbuye ibyo bikoresho byinshi cyane byari byarageze muri ubutaka n'imbunda bivugwa neza ko zibarirwa muri 30 ndetse ngo na tata zigera kuri 14 zose ngo zikaba zasubirwe aho mu gihugu cy'Ubushinwa bakazana izindi karite ngo zifitinga n'iki gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibikorwa byose n'ibindi bishya bikomeje kumvikana mu makuru mashya y'ingenzi akomeje kumvikana muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byo basesenguzi bakomeje gutangaza byo
bikomeje guhisha umutwe bikomeye cyane abarwanyi b'intare za Salambwe. Byemezwa ko izi ntare zitazirigera zitsinda urugamba, ndetse ngo ibintu birimo kugenda bigaragara ko bazabaca intege, bimwe byatangiye kugenda byumvikana. Ibi barimo bya robbing, ndetse ngo n'ikizwe gufata uduce bagenda batarugurikana, ndetse ngo ingabo za FARDC zikaba zirimo kutwisubiza tumwe na tumwe. Ibyo byose byerekana neza ko urugamba bazarutsindwa, ndetse ngo bagakanirwa urubakwiye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, nibyo ni amakuru twongeye kwinjiramo neza mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ku mirongo imbere ku rugamba turaza guhera neza Masisi ku izone, hariho abajenerali bagera kuri babiri ariwe generali Nyasi ndetse na generali Kabido, bakoze inama rukokoma guhera ku tariki ya 27 ngo ubundi bagategura operasiyo z'ingenzi ku mirongo imbere ku rugamba zikomeje gutera mu mvuto abarwanyi ba M23. Ibyo byose muzi neza ko ari abazarendo bakomeje guhabya bikomeye no guhana ingabo za M23 ku mirongo imbere ku rugamba. Turaje tubigarukeho bimwe birimo kugenda bigaragara mu bice birimo za Nyamitaba. Urugamba rwongeye kubura M23 gishaka kongera kwisubiza ku gace, ubu kari kugenzurwa n'abazarendo. Ingabo z'Abarundi hejuru cyane zongera guta muri ambush ikomeye cyane abarwanyi ba M23 babahujije hepfo hejuru, ubu babuzeho nayo bamira. Si ibyo gusa ariko nanone kuri urundi ruhande turaza kugaruka ku nama rukokoma n'ubundi yaje guhuza incabwenge gisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo n'abaminisitiri, harimo minisitiri wa defense. Yewe ku bigendanye n'urugamba byo bikomeje kuba ibindi imyanzuro yaba yafatiwe aba M23 umwanzuro nakuka, ndetse ngo baganire no ku bibazo by'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo. Byakomeje kumvikana ko M23 ingabo zayo umunsi ku munsi zikomeje kwiyongera muri ubutaka bwa Kongo. Amakuru agera kuri command post z'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo muri technology hambaye mu cyogajuru bivuga neza ko cyoherejwe mu kirere, ndetse ngo ubufatanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari n'andi makuru y'ingenzi ku mirongo imbere ku rugamba yaba yagiye hanze uko birimo kugenda kugira ngo abasirikare bave mu gihugu cy'u Rwanda bingizwa mu gihugu cya Uganda mu rwego rwo kugira ngo bayobye uburari. Ibyo byose byongeye kumvikana n'ubusesenguzi bwimbitse bukomeje kugenda bugarukaho kuri razo sosiyo. Natwe turi buze kurambura akantu ku kandi tudaca ku ruhande. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande muri teritwari ya Rubero aho hose turaje tukugezaho updates ku mirongo imbere ku rugamba. Kongeye kubatumira bakunzi bakadasohoka mu bice muherereyemo byose, haba ibyo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, mwongere muze duhurire hamwe kuri uyu murongo mugari w'amakuru agezweho. Mwibuke kudushyigikira mukanda like ni subscribe, ubundi tujye tubana mu mabara yose umunsi ku munsi mu makuru akubiye hamwe mu mutekano politiki na diplomasi ku rwego mpuzamahanga. Nibyo koko ibintu byabanye imberenge bikomeye cyane ingabo za M23 ngo ndetse uko bukeye n'uko bwije niko bikomeje kugenda biba bibi kurusha. Aho ni muri Repubulika Demokarasi ya Kongo muri ubutaka. Twinjiye neza dutangirira muri operasiyo yatangiriye Masisi ku izone ngo hagapangura urugamba rw'injyana muntu. Nyuma y'ibindi bikorwa n'ubundi byumvikanaga muri Repubulika Demokarasi ya Kongo birimo imyiteguro ihambaye yo kurimbuza neza ingabo za M23 mu kubereka neza ko ubutegetsi bwa Kongo budafite imikino. Ibya mbere mu bitero biremereye cyane byatangiye kumvikana, ndetse mu bimwe byatangiye kugenda bibagaragaza bo banyabo. Nyuma yo kubafatira abasirikare bageze kuri 32, ubu bose ngo bari mu mvuto barimo kubazwa bikomeye cyane n'ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi. Aho na etamajoro y'igisirikare ngo bakabafungishijwe neza ibyuma by'ikoranabuhanga bigezweho na wabacika bya nyabyo. Ubundi abakomando bihariye bazwiho neza ibyo kubaza amakuru y'ingenzi abasirikare bene wabo bose bakaba bari kuyabakuramo. Ibyo byose bikomeje gushira hanze nanone iby'amabanga akomeye cyane ya M23 kugeza nubwo amwe yatangiye kugenda gisorwa n'ikinyamakuru Tazama cyane kiramo Repubulika Demokarasi ya Kongo yatangiye neza
kwifatisha ku munwa bamwe mu banyekongo bari muri ubutaka bari barizeye ibikorwa bya M23 bakizezwa bikomeye cyane binyuzwe muri propaganda zagiye zinyuzwa mu bitangazamakuru byiswe razo sosiyo ariko nanone tutisimbye mu magambo reka duhere muri operation uko yatangiye neza ni abazarendo abasirikare bakuru bazwi yewe ku mirongo imbere ku rugamba ndetse ngo bafite n'ubushobozi nawundi ni anyasi n'uwita General Kabido neza neza bahurira amasisi ku izone mu banga rikomeye nyuma y'igihe kinini n'ubundi biga ikintu kijyanye na tere muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo yewe bikavugwa neza ko bavuguruye byinshi mu basirikare b'abazarendo basaga nkaho bafite akavuyo bagahabwa inifomo ibikoresho bikaba birimo kubageraho ku gihe ikintu kijyanye n'amafaranga bakaba baramenye neza uko bagenda bayabagabana umunsi ku munsi ibyo byose bikomeje kuvugwa nyuma y'uko rezilita nziza kubigendanye no ku mirongo imbere ku rugamba zikomeje kuberekana neza ko bisubiyeho ndetse ngo barimo guhesha ishema bikomeye cyane igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo mu bundi buryo yewe bashobora kugarurira ikintu cyiswe abaturage icyizere muri ubutaka bwa Kongo bose biyemeje kugaranira Repubulika Demokarasi ya Kongo kuko se babona igihugu cyabo kitakara mu maboko y'abandi bantu yewe amaboko atari meza ku rundi ruhande aho ni operation yatangiriye neza neza Masisi aho bita Nyamitaba byabindi nababwiraga ko ingabo za M23 zakubituye aho yewe akaza kubaho n'agaco k'ingabo z'abarundi mu gihe basubizwaga inyuma yewe bivuga neza ko ari abazarendo bashaka kubatamo nk'uko bari babipanze bya nyabyo ndetse indege nyuma y'uko yikojeje ibicu bazengurutswe n'ubundi n'amashinigani sazindi zigezweho ku mirongo imbere ku rugamba zimwe zitarimo kumenyekana amazina yazo ibisasu byinshi cyane amamini yongera kubaturikana bakabavana muri ako gace bikavugwa neza ko ingabo za koalisiyo ya FARDC zahagenzuraga kantu ku kandi ibyo ngaho bidahagije kuri uyu munsi ahagana saa tatu z'amanywa neza neza kuri itariki ya 9 ukwezi kwa 9 ingabo za M23 zongeye ziri kusanya mu buryo bukomeye ngo zishaka kwihorera yewe kuri aba bazarendo ariko nanone basanga neza neza ishamba uko barisize ariko rikitari ngo ntago ryari ryeru bari babateguriye surprise gusa yewe ngo ibintu byari bicika aho bivuga neza ko bakinjira n'akavuyo kose mu guhubuka gukomeye yewe aba mbere bagera kuri barindwi baze neza ngo bashaka gutanga amakuru y'ingenzi ku bigendanye naho M23 ngo ishaka aho neza ibipimo byabo basirikare b'abazarendo binjiye ngo baturikanwa na mini bya nyabyo bose bahita basiga ubuzima ariko ibyo nkaho bidahagije abandi ngo mu guhubuka gukomeye cyane bahita bakirizwa ikintu cyiswe imbunda ya moto yari mu birindiro rwagati abandi neza neza abasnipers hejuru mu biti barangije bagenda babomora umutwe umwe ku wundi bivuga neza ko abasirikare babarirwa muri 29 bose basize ubuzima muri iyo mirwano ikomeye ubu isomo rindi rihawe abarwanyi ba M23 basubira inyuma batumva batanabona ibyo nkaho bidahagije mu bice bitandukanye byo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo naho imirwano yakomezaga reka twerekeze muri territoire ya Rubero aho bita Kirumba ingabo za FARDC zakoze akazi gakomeye zibize icyuya bikomeye cyane ingabo za M23 muzashakaga gufata kano gace ariko nanone ngo ibi bibaye nyuma y'uko ngo zadeployinze ikintu cyiswe amafuso menshi y'abasirikare bikongera kugaragazwa neza ko yewe ngo ibintu byaba byahindutse intambara rukokoma y'umuriro yakumvikana hano ndetse ngo baha amahirwe menshi ingabo za M23 ibyo byose byatunguranye cyane ibyo bari biteze nari byo byabonwe nk'uko ku mirongo imbere ku rugamba abanyamakuru bari bahere muri ibyo bice babitangaje bavuze neza ko ingabo za FARDC zashinze kwinyuma
zihagararaho mu buryo mukomeye ngubundi amabombe menshi ikintu cyiswe indege za technology ziterimo guhuma drone muri surveillance zirongera zikoze ibicu mu birindiro bya M23 mu gihe bateraga ibya FARDC nako babahindukiranaga bya nyabyo ibyabo nabyo babyatsa umuriro ngubundi bose buzwa hasi hejuru batangira gutakaza ubwenge bamwe batangira guhunga bya nyabyo ngo amasasu yari menshi ikintu cyiswe imbunda za AK-47 zarashe ngubundi hose muri ruraka imbunda zirashuha bya nyabyo ngo hitabazwa amabombe naho ibyo bidahagije ngo bari basa nkaho babateguriye neza ikintu cyiswe imitego ikomeye cyane ingabo za M23 ngaba mbere bagera muri 19 bahaguye abandi bose bagira ubwoba barirukanka basubira inyuma kibuno mamaguru abandi barengera mu ngo z'abaturage ni operasiyo yatangiye neza ngabandi basirikare bigize abamotari inasi za FARDC ngo bacunze akantu ku kandi ngamakuru y'ingenzi bari bafite neza nibigendanye nuko M23 ngo ishobora kugenda yataka bya nyabyo ngo bari byiteguye akaba ariyo mpamvu ngo byabakomeranye cyane ku bigendanye no ku mirongo y'imbere ku rugamba si ibyo gusa ariko none kuri urundi ruhande